Bakunzi ba filime nyarwanda, umva ko warebye filime iyo tukuzaniye. Twebwe twavuye muri Amerika twikwije, dufite amafaranga, dufite amadolari, dufite amayero n'amapawundi n'ibindi byose, urumva? Hahaha, bakunzi b'inzira y'umusaraba, ni wa mwana wanyu mukunda kandi mukamwishimira. Nongeye kuguha ikaze, yaba wowe usanzwe ndetse nawe mushyashya wongeye kugaruka uje kureba iyi channel ndetse n'ibyo tuvugiraho n'inzira y'umusaraba ndetse n'abakunzi b'inzira y'umusaraba. Reka mbakire nanone. Gusa icya mbere cyo mbabwira ngo ni uko mbakunda. Ikindi gikurikiyeho, tugiye kurebera hamwe, duhane ibitekerezo, turebe ese byifashe bite, ese biragenda bite, ese amaherezo y'aba bantu ni ayahe? Ubu ngubu niyo mva n'imvano tujya gukora. Guys, ibintu bimaze gufata indi ntera, ibintu bimaze gufata isura. Babanje kwirukana umuryango, birukanye famille y'umuntu ubatwitiye ndetse y'umukwe wabo. Ha? Ese urabona ari iki gikurikiyeho? Guys, ubu si umwana w'umukobwa bishe, nako bafungiranye bakamuheza umwuka, ubu ngubu turamenya ari undi muntu uri kumutoteza fora ninde? Andika muri commentaire uvuge ngo ninde bahaye akazi ko kugira ngo atoteze Iribagiza. Ese uyu mwana w'umukobwa kuko nkuko ari kubivuga ngo ni njyewe uzi wanteye inda, kuko iyi nda yaba ari iya Cyusa nkuko tubyumva bivugwa n'aba bakobwa cyangwa se n'aba bavandimwe? Ni gute umuvandimwe wawe yakubeshyera ngo wirirwa mu bahungu kandi atari ko kuri? Guys, ibi bintu tubyizere? Ni ikibazo wibaza nanjye nkibaza. Ese uyu mwana w'umukobwa araza kururokoka? Guys, iki ni ikibazo gikomeye. Ese Camarade we kuba ari kumwirukana mu rugo, uwarerekeza he? Guys, ni ibintu by'ibibazo bikomeye. Gusa icyo nzi cyo, turaza kumenya ibisubizo by'ibibazo turi kwibaza twese. Gusa ikintu cya mbere nakubwira, andika muri commentaire umbwira ngo njye ndi kumva bimeze gutya, nanjye ndi kumva bimeze gutya, nanjye ndi kumva Iribagiza wenda yaba nde uyu n'uyu n'uyu uri kumutoteza, yaba ari Rwigema nawe ati nshaka ko mumvira mu nzu. Ese Rwigema na Mukantambara barimo barapanga iki? Guys, iyi mipango yo kubanza kwirukana bakazana bazi neza yuko bamutereye, nako abakwe bazi neza ko bamutereye inda, ko ndeba harimo akantu. Guys, mbwira ati, wandika muri commentaire uvuga ati ngenda abona bari gushaka kubirukana kubera iyi mpamvu, ngenda abona bari gushaka kubasohora mu nzu kubera iyi mpamvu, ngenda abona Iribagiza ari uyu n'uyu n'uyu uri kumutoteza ngenda. Ariko ibyo ngibyo reka tubireke, dutangire twirebere cyangwa se tuganire ku kibazo nyirizina, ku ngingo nyirizina nyamukuru ituzanye aha ngaha. Gusa weho uri kureba turi kuganira cyangwa se uri gukurikirana inzira y'umusaraba, ikintu cya mbere nabanza kukwibutsa, kanda subscribe, like, share ndetse na comment wowe utarabikoze, ndetse nawe wabikoze reka ngushimire. Ubundi bikore twikomereze wagwana, turebere hamwe ukuntu bigiye kugenda. Guys, nk'uko mubibona rero, murabona ko uno mwana w'umukobwa yatitirije, yakutuye: ndashaka Cyusa ku ngufu, ndashaka Cyusa, Cyusa yabaye Cyusa. Ese ko uyu mwana w'umukobwa bavuga ngo Cyusa niwe wansugiye, Cyusa nawe akavuga ati inda si yanjye, ku rundi ruhande akavuga ati kuki utambwiye ko ibyo twakoze byavuyemo umusaruro? Abandi bana b'abavandimwe bakaba bavuga ati njyewe ndahamya neza ko ntashidikanya ko iyi nda atari iya Cyusa, kuko uyu mukobwa yirirwaga mu bagabo benshi. Cyusa n'ibibazo byinshi n'agahinda n'ibitekerezo byinshi cyane byo kwibaza ahantu umukunzi we ari kwigunga buri mwanya, ari kwiheba, ari kwitsa imitima buri mwanya, nawe ubwe yabuze icyo gukora. Ariko guys, hano hari ikintu umuntu ashobora kwicara, nubwo yaba yigunze cyangwa se ubona yihebye muri we, ariko afite umupango, plan B. Iyo plan A yanze, ukoresha plan B. Guys, nimba nawe uri kureba inzira y'umusaraba, uri umukunzi w'inzira y'umusaraba, jya umenya yuko ikintu cyose gifitemo ibyiciro bibiri. Nimba ubonye ukoze ikintu kimwe kikanga, Korana na plan B, ntuzajye uteganya plan A gusa. Guys, kimwe kitazagutungura ugasanga bigenze gutya na gutya. Twese nta muntu wifuza yuko Isimbi asezerana na Cyusa. Dukeneye umukazana, dukeneye n'umwe ni Iribagiza. Guys, ubundi komera ukabakuramo inda ya Fabiola kugira ngo basibanganye ibimenyetso by'uko Fabiola umugabo wa Kanambara yamuteye inda. Ni gute aho batasibanganya ibimenyetso by'uko uyu mukobwa wabo basebeje atwite, barangiza bagafata umwanzuro wo gushyingira undi mwana? Ese nibyo koko kuba wakwicira umuryango w'umuntu, ukawica, ukawumara, ugatwara imitungo yabo, umugirira n'ishyari kuba agiye kurongorwa? Guys, iki ni ikibazo gikomeye. Abantu bagifite imitima mibi hano hanze baracyari benshi. Gusa mujye mureka tube maso muri twebwe, tumenye uko twitwara ndetse n'uko twitwararika. Ese ko bano bantu babirukanye mu nzu, barerekeza hehe? Guys, aba bantu ahantu bagiye kwerekeza ni ahantu hamwe hari hoteli bafite ahantu mu Kiyovu, niho bagiye kujya gutura. Reka mbanze mbibabwire, hoteli basize kera mbere yo kugira ngo bajye muri Amerika, basizeho umuvandimwe wabo ugomeza kuyikurikirana, ndavuga mubyara wabo, ariko iyo umuntu ari uwo mu muryango n'ubundi tumwita umuvandimwe, ubwo gahunda iba imeze. So niyo bagiye kujyaho, kandi ni ikintu kigaragara neza yuko nta kibazo cy'ubushobozi bafite, nta kibazo cy'amafaranga bafite, ahubwo ikintu cya mbere banzi ni agasuzuguro. Nta muntu utanga agasuzuguro ku isi, nta muntu utanga agasuzuguro ngo n'agace. Ikintu cya mbere mbaza kubabwira, kanda subscribe, like, share ndetse na comment, turebere hamwe byose ukuntu byifashe. Wandike muri commentaire uvuga ati: "Ese aba bantu barerekeza he?" Ari wowe uri kubona bagiye kwerekeza he? Njyewe mbivuga ko mbitekereza bitewe n'ukuntu mbizi, nawe uvuga ukuntu ubitekereza, wandike muri commentaire uvuga se uyu muntu, umukobwa yagakwiye kubyarira Cyusa, cyangwa n'ubundi bagakwiye gukuramo inda ikavamo n'ubundi nk'uko n'abandi bose bagiye bazibakuriramo, dore ko uyu muryango ari uw'abarozi n'abicanyi n'abatindi bafite imitima yabo irijimye gusa, nta n'umwe ufite n'umutima werurutse habe na gato, yaba uyu nguyu utwite, yaba mama we, yaba papa we, yaba murumuna w'umugore ariwe Mukantambara, ariwe murumuna we ariwe Fabiola, bose ni abatindi. Yaba ku mitima yabo, imitima yabo isayemo imikara, ntibajya batekereza ikintu kinyuze mu mucyo, ahubwo bahora batekereza ibintu bibi cyane. Uramutse ugize amahirwe, wowe uri gukurikirana inzira y'umusaraba, ukareba mu mitwe y'aba bantu ukuntu bakoze, uri umwe mu bantu bagira amahirwe yo kureba mu mitwe y'aba bantu ibintu baba bari kwibaza n'ibyo batekereza, wari wowe wabakorera iki? Ese wakora iki ko uyu mwana w'umukobwa mbona bamutoteje, bamufunze umunwa? Ariko ibaza aho umuntu akuzirika amaguru n'amaboko, akagufunga n'umunwa, yarangiza akanagufungira mu cyumba, asaba yumva wagenda nyuma yo kugira ngo akuzirike bigeze aha ngaha. Uyu mwana w'umukobwa aragowe, ari mu gahinda katoroshye. Ndabinginze guys, mufore uyu mwana w'umukobwa ararokoka. Ese Cyusa araza kumutabara? Ese biraza kugenda gute? Mbabara wandike muri commentaire uvuga ati: "Ngenda ndabona biraza kugenda gutya, ndabona Cyusa araza kumutabara, ngenda ndabona famille ya Cyusa igiye kubimenya ikitabaza ubuyobozi, ndabona bigiye kugenda gutya, ndabona bagiye kumwica." So guys, weho wandike muri commentaire uko ubyumva kuko urabyemerewe. Gusa ikintu cya mbere cy'ingenzi mbibutse, kuwa gatandatu ni wa muhuro w'abafana n'abakinnyi. Nizere ko mwaguze amatike, muzaba muhari kugira ngo muzishimane n'abakinnyi banyu b'abasitari mukunda kandi mukabishimira. Guys, umunsi wa nyuma ni kuwa gatandatu, nibwo bizaba. Nizere ko mwiteguye, umufungo uri hafi, ndetse mukaba muri tayari kuzishimana n'abafana banyu aribo twebwe. Erega turi abasitari, gusa twebwe icyiza cyacu twihishe inyuma ya kamera. Muzaba mufite amatsiko yo kubona ngewe wanyawe. Guys, ese ufite amatsiko yo kumbona? Weho kanda subscribe. Like, share ndetse na comment. Ubundi duhure kuwa gatandatu, duhurire mu birori bya danger, umuhuro wa danger uzaba utikoraho umeze neza. Ndabakunda, ciao.